Nurubyiruko rugera kuri 250 ruturutse mu bice bitandukanye by'igihugu rwahuriye ikigari mu kiganiro kibanziriza gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi. Rwahawe ikiganiro cyiswe kugira igihugu, aho basabwe kubaka igihugu kitagira amacakubiri kuko ari rwo terambere ry'igihugu rishingiyeho. Mu bakitabiriye harimo ba rwiyemezamirimo, abakozi mu nzego zitandukanye, abahagarariye inzego z'urubyiruko n'abanyeshuri muri za kaminuza. Bemeza ko bafite umukoro ukomeye wo komora ibikomere bikomoka ku mateka mabi ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Gahunda y'ibikorwa byo twakagombye gukora nk'urubyiruko ni byinshi, cyane cyane ko nk'iyo twigishwa amateka batwibutsa cyane ko Jenoside yakozwe cyane cyane n'urubyiruko rwariho. None nkatwe nanone urubyiruko ruriho uyu munsi wa none turi guhabwa izo nyigisho, ibikorwa twakagombye gukora harimo icyambere na mbere gusana imitima y'abafite ibikomere batewe na Jenoside. Amahirwe dufite ya mbere nuko nyine dufite igihugu, kandi dufite igihugu cyiza kidukunze kiyubatse. Uruhare rwacu ni ukuba hafi abantu bacitse ku icumu, kubahumuriza, kubereka ko u Rwanda rutuje, bafite ni ukubereka ko nyine u Rwanda rufite amahoro no kongera gusubira mu buzima busanzwe. Kugeza ubu urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi rungana na 58% by'Abanyarwanda, ni mu gihe 70% ari urubyiruko rutarengeje imyaka 30. Minisitiri w'urubyiruko Rosemary Mbabazi yabasabye kuba umusimburo w'ibyiza kuko ari rwo maboko y'igihugu. Turasaba urubyiruko rwose kugira uruhare mu biganiro bitangwa mu midugudu yabo muri gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi. Turasaba urubyiruko kwegera abakecuru n'abasaza, intwaza, abagizwe incike na Jenoside yakorewe Abatutsi, kubegera n'abandi batishoboye kugira ngo bakomeze batanga umusanzu, kuko n'imbaraga z'igihugu, imbaraga z'igihugu tubashaka kuzibona zikora. Minisitiri Mbabazi yanagarutse ku mahirwe urubyiruko rufite, arusaba kuba ibisubizo by'ibibazo bikigaragara. Bafite amahirwe mu gukemura ibibazo banihangira imirimo, kuko amahirwe yabo azaboneka muri ibyo bibazo. Amahirwe ahari ikibazo hose tuba tubabonamo igisubizo. Twifuza yo ku rubyiruko ruba ari rwa rubyiruko rufite amaso areba ibindi aho abandi baganya, bo bakahabona ibisubizo. Ni rwo rubyiruko twifuza cyane cyane dukomeza na nyuma yo kwibuka ku nshuro ya 25 gukomeza uru rubyiruko iki gihugu cyacu kugira ngo gikomeze gitere imbere, n'uko urubyiruko rwagira imibonere n'imyumvire n'imitekerereze yindi itandukanye n'urubyiruko rwaranze ari amateka mabi tuvuga. Iyi myaka 25 ishize ngo ni imyaka y'ubumwe n'ubwiyunge, gukorera hamwe, kwiyubaka. Yababwiye ko igihugu gifite icyizere ko barezwe neza, bahabwa ibikenerwa byose, bityo ko bakwiye kuba imbuto nzima ndetse n'abo bakomokaho. Yabasabye kuba intwari kuko ngo bafite igihugu kibakunda. Urubyiruko narwo rwiyemeje kudatatira igihango rufitanye n'igihugu. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, Kigali.